Bakristo bene data, mbanje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu. Nitwa Nsengimana Benoit Israeli, ndumwe mu bapasteri bakorera umurimo w'Imana hano muri Holy Trinity Cathedral y'itorero Anglikani ry'u Rwanda, Diocese ya Gasabo. Ngize umugisha muri uyu mugoroba wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ridukangurira gukura mu bukristo bwacu, tugakura tukaba abakristo bakuze. Ni muri ibi bihe isi ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda twugarijwe n'icyorezo cya coronavirus kiri gutera abantu uburwayi. Ibyo bikaba byaratumye amateraniro ahuza abantu benshi ahagarara abahagaze kugira ngo tutaba twakwirakwiza icyo cyorezo mu buryo bworoshye. Ubwo rero niyo mpamvu turi gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga kugira ngo tubagezeho ibyigisho nk'uko byagomba kugenda bikurikirana. N'ubundi mu minsi nk'iyi gisibo itorero ryacu rigira umwanya abakristo bakaba imbere y'Imana mu buryo bwo gusenga no mu buryo bwo kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo tuvugurure imibanire yacu n'Imana ndetse n'imibanire yacu nk'abakristo. Twahisemo rero gukoresha inyigisho zo mu buzima zo mu gitabo cyitwa Ubuzima bufite intego, cyanditswe n'umupasiteri w'umunyamerika witwa Rick Warren. Uyu munsi ni umunsi wa 23 dukurikije uko inyigisho ziteguye muri icyo gitabo. Nk'uko nabibabwiye, dufite inyigisho yo gukura k'umukristo. Gukura bivuze ko haba harabayeho kuvuka, hakabaho ukurerwa cyangwa se kugaburirwa, noneho hakabaho gukura. Hari n'ikindi gikurikiraho cyo kubyara cyangwa se gutanga ubundi buzima. Ibi ni ibimenyetso bine mu bimenyetso bitanu biranga ubuzima. Nuko habaho kuvuka, hakabaho kurerwa cyangwa kugaburirwa, hakabaho gukura, noneho hakabaho kubyara cyangwa gutanga ubuzima. Ari cyo kitubwira ko umukristo aba akwiye kuvuka, kandi koko niko bigenda. Umukristo aravuka iyo yizeye ubutumwa bwiza, akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, aba avutse. Nuko akakirwa mu muryango w'abana b'Imana, ari ryo torero, aho arererwa, akahererwa ibikenewe byose, agakura, akagera ku rwego nawe atangira kubyara abandi bakristo, ariko kubwiriza abantu ubutumwa bwiza nabo bagakizwa. Haleluya, haleluya. Ubu rero turi kwiga iki cyigisho kitwereka uburyo ki mu bukristo bwacu tuba dukwiriye gukura. Kubera iki tugomba gukura? Nuko iyo tudakuze habaho ikindi kintu kibi cyane umuntu atakivuza no kuvuga, cyitwa kugwingira. Kugwingira ni ibintu bibi cyane. Kugwingira ni igihe ubona umuntu afite imyaka y'ubukure, ariko wareba igihagararo, wareba ibitekerezo, wareba imigirire, wareba imigenzereze, ugasanga byo ntibyakuze, biracyari hasi. Uko ni ukugwingira. Ntabwo twakifuza kugwingira. Ndagira ngo mbabwire ngo muri iki gihe leta yacu y'u Rwanda iri gukora akazi gakomeye cyane kugira ngo irwanye igwingira ry'abana. Hari ingamba zafashwe kwita ku mudamu kuva akimara gutwita kuzageza abyaye, ndetse yamara no kubyara umwana akitabwaho, agahabwa ibikenewe byose kugira ngo akure. Hari uburyo bwo guha abana indyo yuzuye kugira ngo bakure bamere neza, bagire ubwenge, bagire igihagararo, babe bashyitse rwose. Ibi rero biratubwira ko n'itorero rikwiriye gushyiraho ingamba zikomeye zituma hatazabaho umukristo ugwingira, cyangwa se nimba byaranabayeho bigahagarara. Ntabwo abakristo bakwiye kugwingira mu bukristo bwabo, ahubwo bakwiriye gukura bakagera ku kigero cyiza ndetse cyo kuzana n'abandi kuri Kristo. Paulo ajya kwigisha kuri iyi nyigisho yo gukura, hari icyo yabanje kuvuga ku bana cyangwa ku kuba umwana. Mu rwandiko rwa mbere yandikiye itorero ry'i Korinto, igice cya 13 umurongo wa 11, aravuga ati: nkiri umwana muto
ati nkiri umwana muto natekerezaga nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Ibi biratubwira ko iyo umuntu amaze gukura aba agomba kuva mu by'ubwana, kubera ko burya hari ibyo ukora, hari ibyo uvuga, hari imigirire ugira ukiri umwana abantu ntibabyiteho, bakumva nyine ko ari uko bimeze kubera yuko uri umwana. Ariko iyo wamaze gukura ntabwo noneho abantu bakihanganira bya bindi wakoraga uri mu bwana. Uramutse uvuze cyangwa ugakora cyangwa se imigenzereze yawe ikamera nk'icyagiye mu bwana kandi warakuze, aho ntabwo abantu babifata nk'ibintu byoroshye. Abantu babona ko habaye ikibazo mu mikurire yawe, ndetse koko hari n'igihe haba harabayemo icyo kintu cyo kugwingira. Bene data rero turagomba gukura tukamenya ko tutakiri abana, tukamenya yuko tugomba kugira imyitwarire irimo koko gushishoza, gukora ibintu bikwiriye kubera ko tutakiri abana. Yesu ashimwe. Yesu we yaratubwiye ngo tumere nk'abana bato. Aha rero hajya hazamo ikibazo, kuko yaravuze ngo umuntu utizera cyangwa utemera ubwami bw'Imana nk'umwana muto ntabwo azabwinjiramo. Aha ni mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 18 umurongo wa 17. Abantu bakunda kwibaza bakavuga batari ko Pawulo aravuga ati dukure tuve mu by'ubwana. Yesu akavuga ati ahubwo mumere nk'abana kugira ngo muzinjire mu bwami bwanjye, mu bwami bw'Imana. Bakagira ngo wenda harimo ugutandukana, ariko nta gutandukana kurimo. Yesu yatwigishaga ku bijyanye no kwizera, ukumwizera, tukamwizera tudashidikanya, tukamwizera twizera ko ari we Mesiya wahanuwe n'abahanuzi kuva kera, ko ari we watumwe n'Imana kuza gucungura abantu, tukamwizera ntidushidikanye. Akoresha ikigereranyo cy'abana kubera ko buri abana bagira kwizera kuzuye. Ntabwo abana bajya bashidikanya ku rukundo rw'ababyeyi babo ndetse no ku bushobozi bwabo. Abana baba bazi yuko ababyeyi babo badashobora kubagirira nabi. Abana baba bazi yuko ababyeyi babo nta cyiza na kimwe babima. Haleluya. Babyizera gutyo, ntabwo babishidikanya. Kandi abana burya baba banafitiye icyizere ababyeyi babo ko ibyo babakeneyeho babishobora. Haleluya, haleluya. Abana nanone bakizera abarimu. Iyo mwarimu yigishije umwana ukiri muto ikintu, umwana cyemera uko nguko, aba yumva mwarimu atamubeshya, aba yumva ari ukuri, abyizera uko, akabifata uko, kugeza igihe azakura agatangira kugira ibyo yivumburira ndetse no kuba yagira ibibazo abaza. Ariko ubundi ukwizera kw'abana ni ukwizera kuzuye, ni ukwizera kutarimo gushidikanya. Niyo mpamvu Yesu yagira ngo tumwizere tudashidikanya na gato, tudafite ugukekeranya, ahubwo tumenye ko ari we Mesiya. Haleluya. Uko kwizera nanjye niko mbifuriza. Rero iyo tumaze kumwizera duhinduka abana b'Imana. Yesu ashimwe. Twamara guhinduka abana b'Imana tukaba twinjiye neza muri rwa rugendo Pawulo avuga rwo gukura, tugatangira gukura tuva mu bwana, noneho tuba abantu bakuru mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'ubuzima busanzwe bwa Gikristo. Yesu ashimwe. Pawulo hari amagambo yakoresheje avuga kuri ibi bijyanye no gukura, ndetse na Rick Warren niyo yakoresheje muri inyigisho yo gukura. Reka nyabasomere, ari mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 4, turasoma duhereye ku murongo wa 11. Nuko aha bamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigisha, kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Haleluya. Kugira ngo tudakomeza kuba abana dutereraganwa
n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya. Ahubwo Yesu ashimwe, tuvuge ukuri turi mu rukundo, dukurire muri we muri byose. Uwo ni we mutwe, ari we Kristo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Iyo usomye aya magambo ubonamo ibintu bikomeye cyane by'uko Imana yashyize izi mpano zose nk'uko tumaze kuzibona, harimo guhanura, harimo kuvuga ubutumwa bwiza, harimo kwigisha, nka kuriya twazibonaga, yazishyize mu itorero kugira ngo abagize itorero bagire uburyo bwo gukomeza gukura, bagire uburyo bwo gukomeza gutera intambwe, noneho ubumwe bwo kwizera kwabo bube bushyitse rwose, ndetse n'umuntu ku giti cye muri wa muryango w'Imana azakure agere ku kigero gishyitse cya Kristo. Ibi bikaturinda gukomeza kuba abana tujarajara, duhutazwa n'imiraba n'imiyaga ndetse n'ibishuko by'imyigishirize y'ibinyoma. Ibyo byose tukaba tubinesheje, kandi ikindi tukaba tutagishidikanya Imana, ahubwo tukayizera rwose. Haleluya. Ikindi nanone bikadufasha kuvuga ukuri turi mu rukundo. Ukuri n'urukundo bikagendana. Nanone bikadufasha gukomeza gukura mu buryo bwose turi muri Kristo, ari we mutwe wa wa muryango w'abana b'Imana, ari ryo torero. Ubwo rero dukura mu kwemera, ukwemera kwacu kukaba gushyitse, ukwemera kwacu kukaba kuzuye, tudashidikanya imbaraga n'ububasha bw'Imana. Haleluya. Tugakura mu ntekerezo no mu marangamutima. Intekerezo zacu zikwiriye gukura kugira ngo nidutekereza neza dukore neza. Umuhanga mu gihugu cy'Ubudage witwa Immanuel Kant yavuze ko ikintu cyiza rwose abantu batashidikanyaho ari ubushake bwiza, la bonne volonté cyangwa good will. Aravuga ngo iyo ufite ubushake bwiza ngo n'imyitwarire yawe n'ibikorwa byawe biba byiza. Nibyo rero nabaye nkugereranya no gukura tukagira intekerezo nziza n'amarangamutima nayo agakura. Waba ubabaye nturandure inzuzi, bya bindi byo mu Kinyarwanda tuvuga ngo umuntu agira umujinya w'umurandura nzuzi. Oya, amarangamutima yawe ukayagenzura. Waba ubabaye ntugire wa mujinya w'umurandura nzuzi, waba unishimye ntusamari. Yesu ashimwe. Dukwiye kugenzura n'ayo marangamutima yacu. Ikindi, dukura mu migirire no mu myitwarire, tukagira imigirire myiza itunganye, tukagira imyitwarire myiza itunganye, tubikesha kwa gukura dukurira mu muryango w'abana b'Imana. Bavandimwe, ukuri n'urukundo bibasha gusuzuma ugukura kwacu, tukamenya ikigero tugezeho. Ese ibyo uvuga n'ibyo ukora ni ukuri? Nta binyoma birimo? Ubu turi mu gihe gikomeye aho ushobora gusanga abana babeshya ababyeyi cyangwa se n'ababyeyi bakabeshya abana. Turi mu bihe bikomeye aho ushobora gusanga umugabo abeshya umugore we cyangwa umugore akabeshya umugabo we. Ibyo ni ibintu bibi cyane. Ikinyoma ni kibi cyane. Bavandimwe, reka mbinginge kugira ngo twirinde ikinyoma. Aha njya nibuka umwana witwa George, twajyaga dusoma mu bitabo by'Ikinyarwanda, yigeze kumena amavuta, arangije kugira ngo batabimenya azana ifu amenaho. Urumva nawe ushyize ifu ahantu hamenetse amavuta uko bigenda. Noneho inkoko ari nk'ariya mu magi iravuga bisanzwe iby'inkoko zivugisha. Undi ati buriya yambonye iriya nkoko iraza kundega, aba arayishe. Munyumvire namwe, aragereka ikosa kurindi, agereka ikosa kurindi, agereka ikosa kurindi. Kubera iki? Kugira ngo ukuri kutajya ahagaragara. Ikinyoma ni kibi cyane, gituma umuntu akomeza akora ibyaha, agereka ibyaha ku bindi kugira ngo akunde ahishire bya bindi bya mbere. Ntabwo rero dukwiye kumera nka George, ahubwo dukwiriye kwemera ukuri kukagenga imibereho yacu. Waba wakoze ibyiza ukabishimirwa, waba wakoze ibitari byiza nabwo ukanengwa, ugahanwa,
ariko ukuri kukajya ahagaragara. Urukundo narwo ni ikindi kimenyetso kizagenda kikwereka uko ugenda ukura. Yesu ashimwe. Ahangaha Imana iraduhamagarira kuyikunda n'umutima wacu wose, n'ubwenge bwacu bwose, n'imbaraga zacu zose. Haleluya. Kandi tugakunda na bagenzi bacu nk'uko twikunda. Gukunda Imana bigaragarira muri bya bikorwa dukorera Imana. Aho ngaho navuga nko kujya mu iteraniro, navuga nka ya maturo dutanga kugira ngo akore umurimo w'Imana, bya 10 dutanga. Nimba ubikora wikandagira, ukumva utazi impamvu ujya mu rusengero, cyangwa ukumva bikuvuna atari ngombwa, nayo maturo ukayatanga wumva ugononwa, ibyo bintu rwose uzongera ubitekerezeho neza, wongere usuzume ugukura kwawe. Gukunda bagenzi bacu, aha naho harimo ikintu cy'ingenzi kizadufasha kwisuzuma. Ni ikijyanye n'uburyo ki ubasha kwigomwa ku bwa mugenzi wawe. Ni gute ubasha kwigomwa ku bwa mugenzi wawe, ukaba wagira nk'ibintu ureka byari inyungu zawe, ariko ukabireka ku bw'inyungu za mugenzi wawe. Aha dufata urugero rw'umusamariya mwiza, mu mugani w'umusamariya mwiza tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, aho yageze ku muntu wambuwe kandi wagiriwe nabi n'abambuzi banamukubise hafi kumwica. Aremera, igihe cye aragitanga, urugendo rwe abasa n'urusubitse kugira ngo abanze yite kuri uyu muntu wagiriwe nabi. Haleluya. Atanga ibye by'agaciro, amavuta y'agaciro arayatanga, vino y'agaciro arayikoresha kugira ngo atabare uyu muntu, ndetse atanga no ku mafaranga yari afite. Avuga ko nayaburaho aho yari amusize bamucumbikiye azaza akayishyura. Uko kwigomwa, ukagira icyo utanga, ukagira icyo ureka cyari kigufitiye akamaro ku bw'undi mugenzi wawe uri mu ngorane, uri mu bibazo, ni igipimo kigaragaza uburyo ukunda mugenzi wawe. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo dukunde mugenzi wacu nk'uko twikunda. Hari igihe abantu bibaza ngo ariko ubundi ibyo bintu koko birashoboka, ngo ubu nakunda mugenzi wanjye ngo nk'uko nikunda? Ushobora, ntabwo nzi nimba uzagera ku kigero kingana gute, ariko nibura uzapimire ngo ese hari icyo nshobora kwigomwa cyari inyungu zanjye ku bwa mugenzi wanjye. Ni ukuri uzaba ukunze mugenzi wawe nk'uko wikunda. Imana ibidufashemo kandi tubikore neza, kuko biragaragaza ugukura kwacu muri iyi nzira. Yesu ashimwe. Reka rero mbabwire ibintu bibiri bizadufasha muri ya nzira yacu yo gukura dusa na Kristo. Harimo kwiga ijambo ry'Imana, tukumva icyo Imana ivugana natwe, tukumva icyo Imana idushakaho. Ibyo tuzabikura mu kwiga ijambo ry'Imana. Icya kabiri ni ugufata umwanya wo gusenga, aho mu gusenga natwe tubwira Imana ibyifuzo byacu, tukayibwira ibyo tubona bituremereye, tukayibwira uko tumerewe. Haleluya. Gusenga, undi yaravuze ngo gukingura ijuru. Gusenga ni ikintu cy'ingenzi, kandi Rick Warren yaranditse muri iki gitabo cy'ubuzima bufite intego, aravuga ngo hari aho noneho bitadusaba no kuvuga amagambo menshi, ngo ahubwo interuro ngufi gusa. Aho yatanze urugero, nimba ufashe urugendo ukavuga uti Mana ugendane nanjye, nimba ugiye gukora akazi ukavuga uti Mana ubane nanjye muri aka kazi, nimba hari ikikugoye ukavuga uti Mana ubane nanjye muri iki kibazo. Ayo ni amasengesho dushobora gukora isegonda ku isegonda. Imana iduhana umugisha bene data. Reka dusoze icyigisho cyacu dusenga. Mana turagushimye, turaguhimbaje, turagushimye kubwira ijambo ryawe riduhamagarira gukura no gutera intambwe kugira ngo tugere ku kigero cya Kristo. Ubidushoboze kandi ubitubashishe ko twe tutabyishoboza. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.